Saddam ati nibyo nababwiraga abahari bakabanje bakagenda abatoza bari gutoza staff yose ikabanze kumuka hanyuma bakabona kuzatekereza abandi ariko nari mvuga nti nari mvuga nti ngenge n'ababeshi nari mvuga nti kuri uyu mutoza atuje bagwemeranwe n'abafana bamwe bavuga ko badashaka kumva ikipiti uri ucitoje Djibouti simushaka watoje Djibouti aramezi mungenge kuko ntabwo aperi si timinga aperi ni yabo yoroshye Ameli Edine Nefati bamwita Ameli Edine Nefati hari ikipe ntitoza ni fiziko ko curiya ni uko ntabwo aperi timinga nyaraso turegana kwitwaza ngo banze gutanga penalty ngo ya Bizimana yani hari na Jaberi yaitoza aperi ikina n'ikipe ya Somalia ugomba kuba utagomba kuba uri tuyeho izamu abafite Jean penalty baranze wagarutse penalty baranze wagarutse aperi n'ikipe yakwira kwa ikipe ya Somalia icyo navugaga inama nagiraga aperi nabanje kwishyira mu buzima busanzwe mbaza Faustin uyu munsi Champions League yaje usanzwe wogeza bavuze ngo Faustin ngo kogeza ngo none ngo yabyanze deje yajya gutira umunyamakuru ku yindi radio ngaze yogeze uraho kandi azana guhemba uzabihemberwa ibyo byo kogeza uyu munsi nohere kuri Cyprien niwe ufite umwana ukiri muto umuntu ufite umwana w'uruhinja burya isuku ni ikintu cya mbere gikostinga cyane umesa abagira gute uyu munsi Cyprien yaba afite umukozi ngo kumesa ngo ntabyazi ngo ariko ngo naba araho ngo ndajya gutira mu baturanye ngo umesera ngo umukozi nzamuhembe urabanza ukamubwira ngo aka kazi nugashoboye ijya gushakira handi akushoboye menye ko nta mukozi kunganira ni nabyo bigushyira kuri pressure ukamenye ko nta mukozi ufite uyu munsi nge ntago nakamerera ntago nagira na mapeli ngo komeza utanga 20 by'idolari niko numvise bavuga badira hembwa ngo none ngo ujye kongera andi mafaranga ngo yo gutira abatoza banzo ngo umushyire ku ruhande si uwawe ariko si ikibazo ni kimwe Saddam iyo fazi igezweho yo kumushaka kumushaka arongera ashakwe n'usanzwe abashakira abakinnyi n'abatoza kandi ubazanye ngo yera babeshye Nese umuntu arakubeshye. Umuntu arakubeshye. Wese urabo byashoboka. Umuntu arakubeshye gusa wakunje kumwizera gusa. Wese wakubwira wakizera umubeshye gutyo. Ubu uyu munsi utumye Soso oya. Reba urugero hano tugiye mu buzima busanzwe. Soso umutumye koka. Akagenda agahita afata amazi agashyiramo amajyane ibiti bitsana koka direct. Akayungura agaterekamo hari. Wazongera kumutumira koka wowe. Noneho Saddam uragira uti mujya aperi butandukane na Adi. Nibanze kubura. Nababungiriza. Nuwa bazanye bajyana. Niko bitekereje ariko ari uri bugende mbere ahubwo niwe kubganje wagenda mbere uwabazanye uwabazanye hanyuma igatekereza abandi nyuma urwandiko rubasezerana nashyira he liste n'ubwo muri wese namuhera itire ubundi aperi kimwe kibazo cya naba ngo bimenyeshejwe kana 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 muri uko no aperi eke mu kibazo cyaze ratiko nyuma yo kwaperi itsinzwe cyane hagaca mu mweshye na Rwamagana City kayitsinda habanje umwe w'abakinyi hakurikiraho waziratiko munyibutse neza irakubura izana umwuka mushya team itangira kujya none aperi yasubiye muri wa mwuka wa kwaziratiko none wa mugani none urenze none uri more present ni kabongereza bavuga none uri gukubita aperi keneye umwuka mwiza mbere ya byose icya kabiri nicyo navugaga wazanye igitekerezo fosse aracyanga wena araba umuntu aperi ntikwire gutira ariko iminsi isigaye ni mikeya ngo gutira nshaka njyewe gutira nshaka nibanze abo ngabo badafite ikintu bari kwifasha ubugugu babanze bagende Saddam ntiyagumana n'uyu ifite imamaze iki se agakubitwa ikibazo kikagaragara agakubitwa kunyobya wowe asigara ko ikarushaho kujya mu bibazo uyu munsi aperi uyu munsi ari muri iki kazungu gutira umutoza nesira mufite ubwo hari umutoza ifite cyane abifite karabo n'inyanya gusa bagomba kwibwa dushyira ku munzani tugakoresha Jomeri Yiswe leta darubini. Ukoresheje zomeri yawe ku mukino ubanza. Ikibazo cyari ku mitorezi kuri bench. Ari nacyo kibazo wa Peri yanagize nubwo umukuru atarahari ariko yagize kuri Gorumaye. Imitorezi ya Peri mu mikino mpuzamahanga. Ntabwo ibikomvenka. Nta urumva n'urugero ni ya Peri tsinda muri championnat y'u Rwanda. Ikomeye muri championnat yo mu Rwanda ariko mu rwego mpuzamahanga. Nta kintu. Ntabwo igaragara. Ya Manchester United twabaga. Erega na Peri gutwara igikombe suka mu Rwanda nta mupira uhari. Nuko amakipe nta ushoboza abafite menshi yo kuba yagira gute imyiteguro ugasanga amakipe ari imishahara bari kugira. Amazi mezi atatu adahemba. Ibyo nabyo urumva. Wambwira gute ukuntu. Urahura n'ikipe zirembye. Urahura n'umuntu uheruka kurya inyama mu byumweru bibiri bishize. Wowe uyirisha inkoko. Mu mutwe ntabwo mumeze kimwe. Aragutsinda gatanu kuzana imyitozo myinshi. Bivuze ngo birashoboka gutwara igikombe cya championnat nta bitangaza wakoze. Football technique. Abakinnyi bawe neza. Umva football technique. Football technique mentale na physique. Mentale mu bitameze neza byose bitabipfa.
ntabwo wakina na APR arayihembye Ruven Senke wowe uzahembwa Rutana 2025 wigeze kubona amafoto yama sahani n'amasorori gikombiriramo espoir je wundi gigize mu kipe ariko APR barakubwira bati ahangaha hari inyama y'inkoko iyi ntama Mumutumeze neza kazuna cyangwa ikizose zitunze umurongo na mahitamo yawe kazuna umutumeze neza wanakora n'ikiganiro cyo gukora ariko igisubizo cyamacya mugadi cyo nakivuze ikintu nanze nyabwo azungara tekereza ikintu nanze kandi kazungura mu gikino ari kanga APR ivuyemo nibwo yabona n'umwanya w'uramenyera menye ikintu nanone byabipfuye ivuyemo nibwo yabona umwanya uramenyera kare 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 kuko abayobozi bagiye guhugira ariko ivuyemo banza bumva ivamo mu nande n'ikipe ya Somalia n'abaturanye rega ariko mugadi shitwaye mu mibare ko mugadi shitwaye Batumpira mu Rwanda, Mugadishu yari mu rugo, zose zahuriye ahantu, kibuga kiri netre, Mugadishu domina, twarabibonye, machi narayirebye tuzagira umuntu unyobya, n'ubu twayisubizamo. Narabikubwiye tombora ikibuga cy'umunyenyezanye n'uziba kuri uyu mutoza cyangwa se ku batoza ba APR ntibigutangaze ko niyo yari kuwadira ahagaze hariya na bari kumutoza urumva ikibazo kiri ku mitoreze mu mikino mpuzamahanga ukeka ko ni imitoreze mu mikino mpuzamahanga APR yo muri shampiyona imikino mpuzamahanga biba bitandukanye kuri Gor Mahia byaranze urumva byaranze ya Mogadishu uyu munsi Mogadishu no niri hasi ya Gor Mahia nibona bigereranya kipe ya Somalia uyu munsi mushaka kwambira kose ngo Mogadishu yaguze nde umukinyi tuzi uri muri Mogadishu tuzi ukomeye wajye muri Mogadishu nawe nta bakinyi basanzwe nk'aba banyamahanga baza mu Rwanda bitegera indege bakaza hano ukumva ngo gicumi ngo ufite abanyamahanga bavuye heze bizanye baza kwigurisha kumumena impungenge zanjye ni zimwe Mogadishu ishobora kunganya na APR bitego APR kavamo kimwe kimwe kubera ko kibazo cya APR ifite uyu munsi urabibona ni imitoreze tutagiye kujya kuri uriya mwarabu wabonaga agira cya mu minota nabonye mike ya nyuma wabona gatoza ariko ni haraho nabonye hagarana n'abakinnyi akaburi cyababwira bakaza bakinywera biramurenzere gasubira sibiye kugira se umutoza kongera imbaraga mwambara uyu munsi ubwire mashami yavuze wamuhamavuye mwambara cyangwa uyu koroneli yasobanuye ko ashobora kugira ibyo abwira abakinnyi akabayobya ibyo bakinaga bikadugira yabwira umushyiramo imbaraga muzi ko Rayon Sports yigeze gutozwa n'umutoza utoza abirukanka Jean Pierre Enzen ushyushya abantu ibyo nabwiye Faust Enzen urafata physical coach Enzen hariya ntiyari yaje muri Ferwafa muri Ferwafa cyari yaje muri Rayon Sports ariho yitura muri Rayo ariko avuye muri atletisme Niyo kibazo nyine nicyo mfite impungenge mvuga ngo uyu mutoza ashobora gukora ishyano
ashobora kuri igitaga. Ngo ufite ngo baje Liberi baguruka yakoze iki hari. Uyu munsi uyu mutoza ariko wabumurenganyije. Uyu munsi uramutoza arenganya ngo bamwe koroje urusyo. Akene umutoza. Ya Peri Sezere uri umutoza hari cyo wamushinja? Inde. Ese niwe uri umutoza mukuru? Urasanzwe ufite cyo wamubaza. Niwe umuntu ari wa fizika. Wamubaza iki? Nu, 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 n